ibibazo byinshi hano ariko reka mbaze nka bibiri nk'umu mama w'umukire wishoboye wagiriwe neza n'Imana umeze neza gukira ni gutora ufite agafaranga ufite umuntu wabonye amafaranga w'umupasiteri w'umunyabwenge ikirangirire muri kino gihe turimo uzwi mbese abiki gihe niwe babyita ngo uri kuri hiti ubigenza gute kugira ngo ubimanajinga gute ibyo bintu bikugeraho kugira ngo wicishe bugufi murakoze cyane zara muri Serena biterwa n'uburyo bwese ibyo byo kubyinjiramo simbyinjiramo kuko umuntu weye nyine ashobora kuba wenda Imana aramubwiye ngo ari huzajya urara reka tubivuge gutyo ariko ngewe ntirambira ngo nzarare muri hotel nubwo wandaza muri studio nkaryama kuri itapi nta kibazo ariko nyuma yo kubaka urugo ego hari situation yigeze igukubita ijanye n'ubushobozi ndavuga ubushobozi bw'amafaranga n'ibindi kwigezwa mu buzima bukakaye bwa ndi bushaririye wenda ubu nyine abakuzi ndavuga ngo nyamure ne bazabyita neza bakavuga ngo utuntu twaraje e utuntu tutaraza ibyo bitaramera neza ubuzima butarahinduka kuri wowe wigeze ugira iyo situation kuba igucallenging nje nabanye n'umugabo udafite akazi biratangaje muri Kigali kuvuga ngo ugiye kwa nyoko ubukwe na so ubukwe biratangaje njyewe narashatswe kubera ko umugabo atari afite akazi njya kwa data ubukwe mva muri Kigali njya kuba ibyumba mu mbeho nyinshi kuva mu mujyi ukajya mu cyaro turebye mu ihindagurika ry'isi isi ya none isi turimo hoba hari ibintu mubona muri Bibiliya bikwiriye gusubirwamo mu rwego rwo kubikora neza bikwiriye mbese biramutse bibayeho birashoboka ko hari ibintu mubona bikwiriye guhinduka muri Bibiliya urugero hari nk'ubu ngubu hari ikintu kimaze igihe kivugwa cy'uburinganire ego mubyumva gute mubona hari ibintu biri muri Bibiliya bikwiriye kuba byosubirwamo murakoze urashobora kudusangiza inkuru yagukozeho cyangwa se yagusigayemo ivuye muri feedback z'imiryango wagiye ufasha hirya no hino mu kubaka urugo rwiza irahari cyane ndayibabwira ngewe nagiye mbana n'abantu benshi bagiye bagira abagabo badakishijwe urashobora kuduha background yawe yawe bwite noneho duhe n'inkuru yawe challenge wagize mu rugo rwawe mu rushako rwawe kugeza ubu nyine n'uburyo waje kubyikuramo ariko duhereye muri background yawe murakoze cyane ndayibabwira cyane kuko njyewe iyo umuntu agitangira kubaka urugo mu by'ukuri ntunyubaka urugo njyewe umugabo yashoboraga kuba yafata amafaranga wenda akayatanga kubera ko wenda iwacu batayafite nabona arayatanze ntayabahaye nkavuga se kubera icyo atabahaye b'amafaranga kuko sinajyaga mubwira urumva nari inkuru umugeni none njye nibuka umunsi umwe yigeze kumbwira ati se kora ku kintu kimwe kijanye n'impano cyane cyane impano z'ubuhanuzi impano z'indimi uburyo zikoreshwa mu materaniro n'abantu wabikomojeho buke mu nyigisho numvise wagiye uvuga bikoreho bukeya kuko muri iki gihe zirisa n'iziyo by'abantu zigakoreshwa mu buryo butaribwo murakoze cyane narabivuze sintinda cyane biri givuga ngo hari impano z'uburyo bwinshi ngo urukundo rwonyine rushobora kubaka urugo urukundo rwa kubaka urugo ariko iyo rubuzemo ikintu kitwa muri sosiyete y'iki gihe na yahe mahame shingiro ya Bibiliya abashakanye bagomba kwibandaho bubaka urufatiro rukomeye rw'urugo rwabo murakoze cyane hari umuntu uherutse kuvuga akantu kanejeje hano Nairobi yaravuze ngo mu gihe ufashe urukundo rw'umugore wawe ukumva umugore wawe uramukunze niwe mugore wawe ngo uje ufata urufunguzo rujugunye ako kantu karanejeje cyane kugira ngo hatagira undi muntu ushobora kuza agakingura cya cyumba washizemo umugore ngo kandi ngo no kuri gate ngo uhamagara abamarayika baruhagarare kugira ngo barinde rwa rukundo nukuvuga ngo ihame rya rishobora kuba ku mugabo rya kuba ku rugo rwiza kuri we nuko agomba kuba akunda umugore we murakaza neza nshuti bakunzi ba Afrimedia Live aho muherereye hirya no hino ku isi we uhisemo kudukurikira gufungura iyi video tuguhaye ikaze tukwifurije umugisha tukwifurije n'amahoro ava ku Mana kugira ngo ibyo tugiye kuganirira hano bize kugufasha bize kukubaka bize kunyura umutima wawe
ndabizi neza ko impamvu ufunguye nuko hari icyo ubonye kigukuruye kugira ngo uze kukireba. Tuze gusubirayo rero utacumvishe, tuze kuhava usibanduke kugira ngo ibyo tugiye kuganira bikugirire umumaro, bikubake, bigufashe. Turi kumwe n'umuntu ukomeye, nimvuga ngo ukomeye ubuzumve ko akomeye. Ndatekereza ko akomeye kuri nje. Na uraza kutubwira muri comment nimba wasanze koko ko akomeye ari umunyabwenge n'umumama. Natekereza ko afitiye umumaro abiki gihe. Ndamuvugaho gato cyane kugira ngo ibindi aze kubitufasha, kuko ngize ngo muvuge byose sinobishobora kuko simuzi bihagije nkuko we yiyizi. Ariko iconzi nuko ari umumama ufasha imitima y'abiki gihe, uhagurukiye kugira ngo abwirize cyangwa se yubake ingo z'abantu benshi. Ni umumama, ni umubyeyi ufite abana, icongeyeho ni umuvugabutumwa, ni umuntu Imana ihagurukije kubwiriza. Ica gatatu ntekereza ko ari umunyabwenge. Nimvuga ngo umunyabwenge nuko avuga iby'ubwenge byubaka abantu. Araza kutubwira birambuye. Dufite topic uyu munsi ijanye na submission cyangwa se ibijanye n'ingo. Bikurikiranye n'ubutumwa abwiriza atanga, ni ibijanye no kubaka ingo, uko abagabo, abagore, abana bagomba kubana, uko umuryango ugomba kubakwa, uko urugo rugomba kubakwa. Ndatekereza ko wewe nk'umusiribateri umvise tugusize ari kuraja muri cadre y'umwana kubera ko nawe warabyawe. Nimba utari no muri aho, navuze ko ijambo nahereyeho ni umunyabwenge, uraza kumwumva mu by'ubwenge rero. Tugwahe ikaze pasta. Nakoze cyane. Turakwiyegereje hano kuri Afri Media Live kugira ngo wisange. Asante. Ni amahoro. Ni amahoro menshi. Umeze neza. Umeze neza cyane. Ndabona usa neza, umeze neza. Nibyishimo byinshi dusanzwe tukumenyereyeho. Ego ego. Rero uyu munsi kuri Afri Media ndatekereza ko abantu badukurikiye baragukunda. Benshi bifuza kukubona, bifuza nk'uyu mwanya privilege twebwe tugize yo kugira ngo tuvugane nawe. Ndabyita privilege twebwe, n'umugisha kuri twe kubera ko abifuza kukubona ni benshi. Kuba twebwe tugira uwo mugisha rero tukakubona, n'abandi bari hirya no hino turababariza kugira ngo nabo tubagerere ku nyota, tibagere wasi wasi. Uze kutwibwira, twibwire urinde kugira ngo abadukurikiye bamenye ngo ninde turi kumwe. Murakoze cyane. Nanjye nishimiye kubana namwe ndetse n'abantu bose badukurikiranye yambo cyane. Nitwa Pastor Kanziga Beatrice, nkaba ntuye i Kigali, uyu munsi ndi Kenya, niho naje mu ivugabutumwa. Ndashimye cyane kubanyakiriye neza. Hanyuma nsengera mu itorero ryitwa Betami Christian Fellowship Church, rikorera hariya ujya Rusororo. Mu bishop wanjye yitwa Gatabazi Alfred. Murakoze. Murakoze cyane. Urubatse, ufite umuryango umeze ute, ungana ute, kugira ngo abo turi kumwe babashe kukumenya byibuze bukeya. Murakoze cyane. Ndi umudamu, maze imyaka mu kwezi kwa mbere nduzuza imyaka 18 nshinze urugo. Mfite abana 7, abakobwa 6 n'umuhungu 1. Imana ibahe umugisha. Imyaka 18. Yego. Murumva ko umuntu tugiye kuganira ntabwo ari umuntu ubatse mu gitondo, ni umuntu ururambyemo. Kuba yigisha ingo nuko arurambyemo, nuko afite ubwo burambe, noneho hakongeraho n'ubwenge bw'Imana. Arabitubwira, simbimuvugira, araza kubitubwira. Rero twifuje ko tuza kuganira kuri topic ijanye n'ingo no kubaka umuryango mwiza, urugo rwiza. Dukunze kumva mu nyigisho zawe kenshi izugarukaho ni urugo, urugo, urugo. Ese kuri wewe urugo ni iki? Urugo, iyo duhere mu ijambo ry'Imana, urugo ni ikintu kigizwe n'abantu babiri. Kuko dushobora kuvuga ngo urugo rugizwe wenda n'abantu 3, wenda ngo umugore n'umugabo ngo n'abana, ariko hari igihe biba ngombwa cyangwa Imana itashobora kubaha wenda uwo mugisha w'abana mu gihe runaka, ariko urugo n'urwo abantu babiri. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata. Urugo rero n'urwo abantu babiri,
aha kiyongeraho umugisha bakaba wenda abantu benshi ari ku rugo no rw'abantu babiri umugore n'umugabo murakoze cyane yego ikibazo cya mbere kiravuga kuri foundational principles cyangwa se amahame shingiro urashobora kudusangiza amahame shingiro wizera ko ari ngombwa kugira ngo urugo rubeho kandi ari rwiza murakoze cyane amahame shingiro ni menshi ariko ndavuga nk'amahame wenda nk'atata agenda kubiramo byose ihame rya mbere ryo kugira ngo ugire urugo rwiza ni ukuba harabanje gukunda urukundo ruva ku Mana ukumva umuntu uramukunze udafite ibyo umuca udafite ibyo umureberaho ko hari icyo wamukundiye ukumva muri wowe umuntu uwo muntu ahawe ikibanza muri wowe ihame rya kabiri ni ukuba mwizerana mu rugo kuko buri umuntu ukunda ugomba kumwizera icyizere buriya ni ikintu cyuba ku rugo ku rwego navuga ko ruba rufasha urugo cyane ihame rya gatatu ushobora kuba rituma wagira umuryango mwiza ni ukubahiriza inshingano za buri muntu hari inshingano z'abagabo hari inshingano z'umugore rero ayo mahame mu by'ukuri wayakomeje ariko ihame rya mbere twese dutangiraho fondasiyo ni ihame ryo kubaha Imana iyo umugabo yubaha Imana cyangwa umugore yubaha Imana tayari mu mwagize urugo murakoze murakoze cyane yego uzaje dusubiza udusobanuriye neza byimbitse ariko ndabizi kuza kwirekurukaza kubigeraho yego ikibazo cya kabiri kirabaza ngo muri societe y'iki gihe nayahe mahame shingiro ya Bibiliya abashakanye bagomba kwibandaho bubaka urufatiro rukomeye rw'urugo rwabo murakoze cyane amahame wenda navuga muri Bibiliya ndavuga wenda nk'amahame nk'abiri muri Bibiliya wenda twavuga ashobora kuba atuma umuntu yagira urugo rwiza nshingiye kuri Bibiliya ihame rya mbere nuko umugabo agomba gukunda umugore nk'uko nabivuze kuko iyo usomye ijambo ry'Imana mu Befeso rivuga ukuntu umugabo agomba gukunda umugore we hari umuntu uherutse kuvuga akantu kanejeje hano Nairobi yaravuze ngo mu gihe ufashe urukundo rw'umugore wawe ukumva umugore wawe uramukunze niwe mugore wawe ngo uje ufata urufunguzo urujugunye ako kantu karanejeje cyane kugira ngo hatagira undi muntu ushobora kuza agakingura cya cyumba washizemo umugore ngo kandi ngo no kuri gate ngo uhamagara abamarayika baruhagarare kugira ngo barinde rwa rukundo nukuvuga ngo ihame rya rishobora kuba ku mugabo ryakuba ku rugo rwiza kuri we nuko agomba kuba akunda umugore we kandi mu by'ukuri umuntu ukunda biranoroha no kumubabarira biranoroha no kuba hari cyo wamufasha biranoroha no kuba wamwubaha kuko byose biba birimo mu by'ukuri inshuti yawe ntuba wifuza ko wenda ushobora kwitesha agaciro ushobora kwifata uko wishakiye ihame rero ry'umugabo ku rugo rwe kugira ngo rube rwiza nuko agomba guba akunda umugore cya wiwe ariko urukundo rwe rukava muri Kristo kuko urukundo tugomba kwibaza niba inkundo dukunda abagore bacu mu by'ukuri na Kristo arushekinze agasanga urukundo nkunda umugore wanjye yarushima ihame rya kabiri ku mugore rero nawe agomba kuba ari umumama uganduka mu rugo kuganduka ari ijambo rya rinezeza muri Petero wa mbere bice bitatu ku murongo wa mbere haravuga ngo namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu ngo kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana umvise batumvira hari akantu uje usanga abadamu benshi bakubaza ngo se ngo ko mfite umupagani ngo ko mfite umugabo nkorera ibi ngibi ngo ko mfite umu ariko biba yavuze ngo namwe bagore mugandukira abagabo banyu nubwo baba ari nta jambo mu by'ukuri bumvira ry'Imana ariko ngo kubwe ingeso zanyu nziza ngo zizabareshya urumva rero ihame ry'umugore kugira ngo agire umuryango mwiza ni ukumwubaha ni ukumugandukira hari ijambo njya nkunda gusoma rya Abigayeli ubujye yagiraga umugabo w'ikigoryi bamaze kumubwira ngo ukuntu yasubije Dawidi ko yavuze yanze guhabagaragwe ibyo Dawidi yaratumye babagaragu kuri Nabali ngo haje umugaragu araza aramubwira ati data buje ikintu akoze noneho kirakomeye ngo rero urabimenye umenye icyo ukora Abigayeli kubera ko yarazi ko umugabo we ashobora kujya kumubaza ibintu bibaye akaba yamutuka cyangwa bikaba byabe ngo we yayisamenye icyo gukora afata amatandiko ashiraho ibyo kunywa ashiraho ibyo kurya ari rukajya gusanganira Dawidi ngo barahura ngo arapfuka maravuga ati tubabarire
kutubabarira rwose urabizi ko umugabo mfite rwose mu byukuri ni Nabali urugo rwanjye ntirugira ikibazo rero mbivugiye iki umugore agomba kuganduka yaba afite umugabo ukijijwe yaba afite umugabo udakijijwe kugira ngo zirangeso ntabwo tugarurisha abagabo ngo nuko tuzi kwihagaraho cyane ngo nuko tugendera ku mategeko oya tugarurisha abagabo bacu ingeso nziza iyo usomye hepfo rero muri icyo gitabo havuga yuko umurimbo Imana dushakaho ngo ni umurimbo w'amahoro n'ubugwaneza ibyo rero iyo wamaze kugira amahame bituma ugira umuryango mwiza urakose murakoze cyane ikibazo beya icyo kibazo yabazaga ngo urukundo rwuzuye urukundo rwuzuye yego gukunda byuzuye yego ni bimeze gute murakoze cyane gukunda byuzuye reka tugaruke kuri iri jambo rivuga gutya ni ukuvuga ngo nk'umukristo ndi kuvugana n'urugo rw'abakristo wenda abantu bamenye Imana twaza wenda kugira n'abataramenye Imana bamenye Imana kuko urugo rutarimo Imana rwose ubwo rugo rwogwa bari nka filime ikintu navuga cyo gituma buriya kugira ngo tube twagira urugo rwuzuye rube rufite amahoro yuzuye rube rufite urukundo rwuzuye ni ukuvuga ngo njyewe umugore urugero mfite rwo kugandukira Kristo nigwo nugandukira mu mugabo urugero umugabo afite rwo gukunda Kristo nigwo nkundamo kuko ntabwo navuga ngo ndashobora gusuzugura umugabo ngo nubahe Kristo nago byakunda ni ukuvuga ngo ingeso nonka muri Kristo ingeso nkomora muri Kristo nizo zimfasha kuba wa mugabo namugandukira ingeso umugabo akomora muri Kristo kuko mu Befeso 5:21 hazavuga ngo mubikore byose ngo kubwo kugandu mugandukirane ngo kubwa Kristo kubwa Kristo ni utuma tugandukirana ni utuma dukundana rero iyo hagati yacu harimo ikintu cyitwa Kristo akaduhuza gafata ibyanjye n'ibyo akabihuza biroro ikindi cyakabiri kugira ngo ugire urugo gusuye ni uguheba a umugabo nka a ngaheba nkaheba c twese tugahurira muri b ukaza ukajya muri B nanjye nkaza nkajya muri B bishatse kuvuga gute nkareka ibitekerezo by'ibyo njya numva bibangamira mugenzi wanjye nawe akareka ibitekerezo bishobora kumbangamira none twese tugakora ikintu twifuza ko kiba cyiza cyane tugahurira muri B tuvuga ngo urugo rwacu turuterure gute ngatangira igitekerezo kugira ngo ngire urugo rwiza nuko wenda nkora gutya nawe kugira tugire urugo rwiza ni gutya twese tureka ibyacu mbese bizakwakunda umuntu aba yumva yikunze ukabiheba twese tugahurira muri be icyo gihe tuba tugize urugo rwiza murakoze murakoze cyane ni ukuvuga ngo nkuko bibiliya ivuga ngo mugabo yego kunde umugore wawe yego mugore ugandukire umugabo wawe umugabo wawe muri iki gihe hari imvugo numva cyangwa se nundi wese yumva ivuga ku bagore cyane cyane nimba atanyubaha je namwubaha gute yego ese umugore agomba kubaho murakoze cyane umugore agomba kubahwa kuko impamvu agomba kubahwa nawe yaremwe mu ishusho y'Imana bibiliya ivuga yuko haba umugabo haba umugore turemwe mu ishusho y'Imana byibuze ugomba kunyubahira iki kintu ukanyubahira kuko ndemwe mu ishusho y'Imana mu byukuri kuko ikiremwa muntu cyose tureke no kuvuga ugomba kucyubaha ikindi kandi kigomba gutuma umwubaha wubaha umugore cyangwa ukamukunda cyangwa ukamukabana neza bibiri igivuga ngo uwo mugore reka ndirebe kugira ngo nze kurivuga neza abantu baryumve neza cyane iyo usomye Petero 1:7 haravuga ngo namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mubagirira ngo kuko bameze nk'inzabya zidahwanyije namwe gukomera ngo kandi mububahe nk'abaraganwa nari ngiye kuvuga ngo amen Amen. Ngo nkabaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi. Ni ukuvuga ngo umugabo agomba kubaha umugore nk'umuragana. Wo mu buryo bw'ubugingo ukajya uvuga ngo reka nihanganire madamu, reka mutware neza kuko niba ugenda mu materaniro ukaba wakubaha mwene so musengana. Kuki mugenzi wawe madamu wawe nawe muraganga ubugingo hari ukuntu abantu birengagiza ko umugore n'umugabo basangiye nabo ubugingo bagahurira mu bintu mbese by'isi byo kujya ari kumenye yuko ari umuntu Imana yazanye mu mwanya muri wowe kugira ngo mushorerane mukomezanye mu rugendo rujya mu ijuru uwo muntu wamwubaha cyane kuko bibiri givuga ngo ababiri bararutumwe kuko ngo uyu mwaguye
undara mu byutsa rero umugore n'umugabo ku bantu bazi imana hakagombye kugandukirana kuko rimwe na rimwe umugabo ashaka kugira intege nke umugore akamusengera akaba yabyuka rimwe na rimwe umugore ashaka kugira intege umugabo akamusengera akaba yabyuka rero uwo muntu nuwo kubahwa mu byukuri murakoze hari abavuga ko mu rukundo imana yasabye umugabo gukunda umugore n'icubahiro cy'umugore kirimo aho ngaho muri urwo rukundo isaba umugore kubaha umugabo ego ese mu rukundo uruzumva gute nimba abagira iyo myumvire perspective imeze kuvuga ko wakunze umugore n'icubahiro kiwe kiba kirimo muri rwa rukundo wamuhaye nimba wamuhaye urukundo rwuzuye ntiyakwiriye kugaruka kuvuga ngo umwubahe isaba umugabo gukunda umugore igasaba umugore kumugandukira nimba muri urwo rukundo icubahiro cy'umugore kitarimo kidakwiye gusubira kugaruka ngo citwe icubahiro mubyumva gute murakoze cyane ndatekereza ku muntu ukunda tayari no kubaha biba byajemo umuntu ukunda mu byukuri bigendana n'icyubahiro iyo ukunda umuntu tumaze iminsi twiga amagambo yo mu migani 31 uhera ku murongo wa 10 ukuntu umuntu agera igihe agera kwihame by'uko umugabo kubera imico myiza ya wa mugore iyo uri umunyamico myiza iri umunyengeso nziza bitera umugabo wakukuba hano tayara rakuba haragukunda rakuba kuko bibiliya ivuga ngo umugore uwo mugore ufite imico myiza ngo umugabo wahora mwiringira ngo akavuga ngo abagore benshi bagenza neza ariko we urabaruta urumva mu byukuri haba hatangiye kugaragaramo ikintu cyo kumwogeza kumwamamaza kumuvuga neza mu bandi bantu ariko bihereye mu mico myiza ya wa mugore bishatse kuvuga ngo afite imico mibi buriya biragoye kuba waterura ijambo rimwe ukavuga ngo ngushimye umuntu uri kugira nawe kuko biri ravuga ngo nkunda bankunda ukanda banshakana umwete bazambona nuko uvuga ngo rero iyo hajemo umugore akaba yagira imico mibi ni byasengesha ushobora gusenga ukabwira imana ngo mpa kwihanganira uyu mugore mpa gukunda uyu mugore mpa kumufasha kuko biragoye biragoye ukuye Kristo wakunza abanyengeso mbi ariko ku bantu hari gihe rimwe na rimwe bigora ariko kandi natwe kuko turi mu rugero rwa Kristo rimwe na rimwe wanabimukorera mu byukuri afite ingeso mbi kugira gusa ngo urebe ko umutima wabasha kugarura kuko mu migani 11 ngira ngo kuri 30 ajya kuta kuvuga ngo umunyabwenge we agarura imitima murakoze cyane murakoze ni ukuvuga ngo harantu bibiri igenda igaruka ku bwenge ku rukundo n'ibindi urukundo rwonyine rushobora kubaka urugo urukundo rwakuba ku rugo ariko iyo rubuzemo ikintu kitwa ubwenge hari gihe habura makano yego urukundo pe urukundo rushobora kubaka urugo byashoboka ariko bibiri igivuga ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo ni ukuvuga ngo umugore w'umunyabwenge wese kuko n'ijambo ry'Imana niko zarivuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo bishatse kuvuga ngo umuntu udafite ubwenge biragoye buriya kubaka urugo sinzi ko wambwira ngo uyu munsi ndakunze ariko ntafite ubwenge hari igihe n'ibyo ukora kubera kutabikorana ubwenge abantu bashaka kuvuga ati uyu muntu ni umusazi cyangwa arahahamutse mu rugo ikintu cyuba ku rugo ni ubwenge kuko niko birivuga iravuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo hanyuma urukundo rero iyo urufite icyo ubwenge bugufasha ushobora gukunda wenda kurugira reka tuvuge nk'ikintu ikibwenge bugufasha murabizi ko hari abantu bagira imico myinshi mu mico isanzwe shobora gufata umugabo wanjye nkaba namukorera nk'ikintu muri masse y'abantu wenda abantu benshi kikabagwa nabi icyubwenge rero bumfasha bumenyesha ko ahantu ndi ntagomba gukoresha urukundo gutya nicyo rero cyiza cy'ubwenge niyo mpamvu usanga abantu benshi ubu ngubu barabigwanira ngo umugabo wanjye ntabwo nkorera ibintu mu bantu ntabwo mfata gutya noneho bagashaka gufota ngo ntaga postinga ngo oro bakirengagiza akantu kitwa na kumuco hari igihe umuco nawe udusaba cyangwa ubwenge bukakwereka ese kuko biri hano hari aho igivuga ngo wa mugore ngo agomba kumenya imico yo mu rugo rwe ni ukuvuga ngo umugabo wanjye ashobora kuba ari umuntu udakunda kuvuga nubwo mukunda nubwo namuvugisha mu bantu ariko atabikunda ubwenge icyo bumfasha rero buramfasha ngo uyu mugabo yegura mukunda ariko uzi ko adakunda kuvuga uzi ko adakunda gukomeza umwikoraho umuhira ntabikunda ubwenge rero bugufasha gusherurira urukundo neza murakoze muri iki gihe muri iki gihe cya social media ego nsigaye mbona ibintu zose bivugirwa ku ma status za WhatsApp ego
ibyo bya amaposte byo gupostinga kumva hari abagiranye ibibazo ku mugabo atazamo postinga umugabo atazaza ngo bajane mu ibarabara umugabo bari mu ibarabara batagenda mufashe bagende bafatanye abagiriye myumvire bo bigisha gute murakoze cyane mbajije ikibazo cyiza mpora mbwira abantu kenshi mu byukuri turi kwiga ikintu cyitwa urugo wenda reka mvuge njyewe hari igihe ndakunda kwandika kuri stati pe ngo mvuge ngo umugabo wanjye ngo ibikini bikingi hari igihe ntabivuga kuko hari aho ngomba kumubwirira hari n'abakorerwa akantu nimba kuzaniye impano ukaja gushimira kuri status hari aho mbikorera hari aho nshobora kugera mu nzu cyangwa mu gihe runaka nkamugani merci ku kintu wankoreye ariko si ngombwa kuvuga ngo mfate imodoka ngo yampaye ngo thank you ngo sharing ibikini bikini biki sinzi ukuntu nabivuga niyo si turimo pe kuko sinabyita bibi kuko umuntu ikintu kiba kibi ku muntu wende iyo yumva atari cyiza ariko kandi reka mbigaruke muri ubu buryo kubera ko ushaka gushimisha mwene so pe niba uzi ko akunda kumuposting why utamushyira kuri utamposting ngo umwandike ngo I love you Sherry iryo I love you my honey niba ari byo bimunezeza kuko turi gushaka kubaka urugo rwiza niba inshuti yawe inezezwa kuko buri muntu buriya no mu buryo bw'umwuka hari ikintu ukora kikanezeza Imana Imana rero iyizi kukunda icyo kintu ari cyo kigufashirizamo igufashirizamo buriya kenshi iri kidukorera niba umugore wawe akunda kumwandika kuri stati ngo ndagukunda njyewe numva kugira ngo umuntu umunezeze kuko tubayeho kugira ngo tunezezanye namwandikaho pe umugabo wanjye ambwiye uyu munsi akambwira ati Sherry kuki utanshira kuri stati abandi bandika pe nahitamushiraho kuko turashaka ikintu kinezeza sinakora ikintu kitamunezeza ngomba kugikora mugihe rero umwe atemeye ngo ave muri A undi ave muri B muri C twese duhuriye muri B nabikora kugira ngo wa muntu cyakina kunda nkimukorere kuko ni urukundo n'aricyo cyantwara n'aricyo cyankora ketse wenda ari kosa wenda cyangwa ari cyaha ako ikintu kitari cya rwose kugikora mugenzi wawe kuvuga ngo mujyane ku mazi niba bikunda pe ariyo rwazira kunda ugomba kumujyana pe niba kunda ngo mugende wenda sinzi buri muntu wese agira ibyo akunda njye burari byo nkunda n'undi nawe afite ibyo akunda rero ndumva mwabikoranya ari kugira ngo umuntu anezeze undi cyangwa wenda be yamushimisha mu byo yifuza wabikora gose ntacyo bitwaye urakoze cyane mu burambe bwawe mu kwigisha no kugira inama bashakanye nibihe bibazo bimwe na bimwe bakunze guhura nabyo nizihe namubaha kugira ngo babashe kubikemura no kubyikuramo neza murakoze cyane nk'icyo kintu warumbajije hari igihe usanga famiye imwe umugabo afite amahame ngo njyewe sinavuga umugore sinavuga ko yakoze neza sinamushimira ushobora ugize umugisha ushobora kuganiriza wa mugabo ugize umugisha nyine mukaba mufite communication ushaka kumuganiriza nkanjye mushumba nkamubwira ngo none se ko mugenzi wawe akunda iki kintu wakwemeye ukava ku mahame yawe ukakimukorera wabona wa mugabo rero agikomeho ntashaka kugikora icyo dukora twebwe rero twigisha wa mugore kwiyakira icyo bita kwiyakira ukamubwira ati iyakire niba ubuzima atari atabukunda atabikora rwose umwakire wumve ko ntacyo bitwaye kutabigukorera siko kugukunda siko kugira ukagerageza kubahuza kugira ngo bose bumve ibintu bahurire muri se ari wa mukobwa cyangwa wa mudamu ahebe yantuza ashaka n'umugabo nawe kwikomezaho nawe abe yabiheba nawe abe yakora ikindi atajya akora rero ndumva ntacyo bitwaye umwe abyemeye akorera mugenzi w'icyo yifuza turebye mu ihindagurika ry'isi isi ya none isi turimo hoba hari ibintu mubona muri bibiliya bikwiriye gusubirwamo mu rwego rwo kubikora neza bikwiriye mbese biramutse bibayeho birashoboka ko hari ibintu mubona bikwiriye guhinduka muri bibiliya urugero hari nk'ubu ngubu hari nk'ikintu kimaze igihe kivugwa cy'uburinganire yego mubyumva gute mubona hari ibintu biri muri bibiliya bikwiriye kuba byosubirwamo murakoze nta kintu cyasubirwamo kuko iriya ni impumeko y'Imana uyu munsi kuvuga ngo hari ikintu cyasubirwamo ku bwanjye ntacyo nasubiramo kuko ijambo ry'Imana riranyuse ahubwo icyo nasubiramo ni icyo nyine uvuze hari ukuntu abantu bumva uburinganire bagashaka kubutwara ukuntu kutariko uburinganire nababwiye ngo twese
twaremwe mu ishusho y'Imana, twaremwe kimwe, twaremwe turi abagaciro imbere y'Imana. Kuko muri Bibiliya hajya havuga ngo ntabwo haba umugabo hatabanje umugore, nta nubwo haba umugore hatabanje umugabo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo umugabo abeho hagomba kuba umugore. Niba uyu munsi tubyara abahungu, nuko haba habaye nyina umubyara na se umubyara. Urumva nta n'umwe mu by'ukuri udafite umumaro mwisi. Niba umugore ariho kubera umugabo. Niba umugabo ariho yabyawe n'umugore. Umugore niba ariho yabyawe n'umugabo. Muri make ni isosi n'intuza nta wabo bitandukanye. Hanyuma rero kuvuga rero ngo uburinganire, impamvu abantu batari kubyumva kenshi. Uburinganire sinamenye uko nabuvuga, ariko reka mvuge muri ubu buryo. Hari ukuntu Bibiliya yaseti inzira avuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo. Umutwe w'urugo ni ukuvuga ngo niwe shefu w'urugo. Ariko kandi bivuze ngo umugore ntabwo umuntu yaba umutwe w'urugo hanyuma ngo umufashe abe ari we woroha. Umuntu umwe ni umutwe w'urugo, umwe ni umutware, undi ni umufasha. Umutwe rero iyo udashoboye kwigira inama zihagije, umufasha icyo abereho ni ukuza akamusapotinga cyangwa akamushigikira, akamubwira ati njyewe nabonye uyu mutwe watekereje gutya, ariko nkanjye nk'umufasha bitewe nk'umuntu uri kukureberera aha hanze byashoboka ko twabigenza gutya. Muri make baruzuzanya, ariko uburinganire bararinganiye ku Mana, bose bararinganiye kuko bose bafite umumaro. Ariko mu by'ukuri twemera nk'uko ijambo ry'Imana ryemera, umugabo ni umutwe, umugore agomba kugandukira umugabo kuko ari umutwe. Ariko kandi n'umugabo nawe ntiyo kwamafata umugore ngo amutsikamire ngo avuge, kuko nawe ari mu ishusho y'Imana, nawe afite uwo mumaro. Ndabizi neza umugabo adafite umugore buri hari ibintu byinshi bya tekereza bibi gitugiranya kimwe na Mwuka Wera. Itorero ridafite Mwuka Wera murabona byaba bimeze gute, byaba bisa gute? Kuko nguwo azaza atubwira ibyenda kubaho, nguwo azatsinda bisi, nguwo azaturera, none ubuze uwo muntu, urumva byaba bimeze gute? Ku rugo rutari urw'abizera ku rugo rutari urw'abakirisitu batazi Mwuka Wera, bo wababwira iki? Biragoye rwose kugira icyo mbabwira. Ku rugo nyine batazi Mwuka Wera, nibagendere basi ku muco w'imiryango kuvuga, wenda hari igihe n'imiryango yacu twagiye dukuramo mu by'ukuri, nubwo batagaragara ko bazi Imana, ariko mu by'ukuri usanga barasetinze ikintu gisa nk'uko Bibiliya ivuga. Ahubwo iyo aba bari bakurikije umuco ukuteye, umuco twakuze twese dusanga umugabo ari umuyobozi, ari umutware. Nagiye nakuriye mu gihugu namazemo agahe gato mu Bugande, nibo bajya bita abagabo ngo ni abami. Umwami ni umwami, mbese ni shefu. Urumva rero unubakiye no ku muco nabyo byagufasha, ariko umuco hari yujya utunanira abantu bakadivorusa, abantu bikanga. Ndabasabira kugira ngo binjize mu rugo rwabo Kristo, kuko Kristo ni udushoboza ibintu byose, bigatuma haba kugandukirana, haba kumvikana. Kuko umvisha ijambo ry'Imana ko ryavuze ngo umugabo atwaze umugore neza, ngo kuko anamwubashye, ngo kuko azi ko ari umuragano. Ni ukuvuga ngo rero iyo habaye kumenya Imana, ibyo bituma tugira umuryango mwiza mu by'ukuri. Urashobora kudusanga izi nkuru yagukozeho cyangwa se yagusigayemo ivuye muri feedback z'imiryango wagiye ufasha hirya no hino mu kubaka urugo rwiza? Irahari cyane, ndayibabwira. Njyewe nagiye mbana n'abantu benshi bagiye bagira abagabo badakijijwe. Abo bantu bagiye baza bafite umutima wo kwivumbura, bumva ko bari bukora uko bumva nyine uko kamera iri kubabwira. Ariko kubera guhora tubana, tubereka ko umugabo ari umutware, tubereka ko agomba gukomeza kugaragaza ingeso nziza, tubereka ko akomeza gusenga Imana, yiringira Imana, dufashanya. Uyu munsi bafite ingo nziza, uyu munsi bafite imiryango myiza, duhura neza bakavuga ati niba urugo ruhari ni ukubera ko mwagiye mutwereka ijambo ry'Imana ko rijya rifasha umuntu mu kubaka urugo. Birahari pe, hari igihe umuntu ajya atinya kuzivuga, kuko mu by'ukuri hari ziba zaragize ibibazo, wenda ari mu buryo bw'ibanga, bigasanirwa mu buryo bw'ibanga. Wenda iyo biza kuba ari abantu basenye ku ma YouTube mwese mubazi, twari kubavuga, ariko ni abantu bibanga, niyo mpamvu tutaba dushaka gutanga. Ariko barahari, si bamwe, si babiri, si batatu, si bane. Imana yagiye ifasha kubwa ijambo ry'Imana, ingo zirubaka kandi zari zarangiye. Urashobora kuduha background yawe yawe bwite, noneho duhe n'inkuru yawe challenge wagize
mu rugo rwawe mu rushako rwawe muri urwo rugo rwawe ufite kugeza ubu nyine n'uburyo waje kubyikuramo ariko duhereye muri background yawe murakoze cyane ndayibabwira cyane kuko njyewe iyo umuntu agitangira kubaka urugo mu byukuri ntamenya imico wenda ya mugenzi we wenda mugenzi wanjye akunda abantu njyewe ku rugero ngira umugabo ukunda abantu cyane ngira umugabo ugira ubusabane ku rwego rwo hejuru pe noneho hari ukuntu nyuba ku rugo njyewe umugabo yashoboraga kuba yafata amafaranga wenda akayatanga kubera ko wenda iwacu batayafite nabo narayatanze ntayabahaye nkavuga se kubera icyo atabahaye bamafaranga kuko sinajyaga mubwira mu byukuri ngaceceka ubwo nyine nkumva narakara ubwo nkumva nagira gute ariko simbi mubwira umva nari inkuru umugeni mu byukuri none njye nibuka umunsi umwe yigeze kumbwira ati se ntukajye ubabara niba mu rugo bafite ikibazo ujye unyicaza umbwire ngo mu rugo bafite ikibazo noneho mbimenye kuva umunsi natangiye kuzajya mubwira ikibazo kuva umunsi namenye ko asabana kuva umunsi namenye ko ibyishimo byari abantu mu byukuri twagize umuryango mwiza uhebushe kuko namenye ibyo akunda ndabishigikira mbana nawe muri ibyo bintu bituma umuryango wacu mera neza ikindi kandi yanyigishije umutware wanjye ku giti cyanjye yanyigishije ikintu cy'ibyishimo agira ibyishimo ku rwego rwo hejuru bituma nanjye numva hari igihe najyaga numva ibyishimo numva nyine biraho ariko yatumye nanjye mbohuka numva ngize ibyishimo mu rugo cyane Imana imuha umugisha hari murakoze cyane yego kubwo umwanya mfite ibibazo byinshi hano ariko reka mbaze nka bibiri nk'umu mama w'umukire wishoboye wagiriwe neza n'Imana umeze neza gukira ni gutora ufite agafaranga ufite umuntu wabonye amafaranga w'umupasiteri w'umunyabwenge ikirangirire muri kino gihe turimo uzwi mbese abiki gihe niwe babyita ngo uri kuri hit ubigenza gute kugira ngo ubimanajinga gute ibyo bintu bikugeraho kugira ngo wicishe bugufi murakoze cyane umbajije ikibazo cyiza satani buriya ni umugome reka mbibwire n'abandi bantu bankurikiranye ubukire kumeregwa neza gukundwa kwamamara sicyo gikoresho cyo kugira ngo ube wakwangiza ubuntu bw'Imana yakugize ni ukuvuga ngo iyo njyewe mbona nkabona ubushobozi nkabona ayo mafaranga ibyo kujya n'ibyo kwambara nkabona tumeze neza mu rugo mpita nibuka isoko yabyo nkavuga ngo Mana nibutse aho wankuye nibutse ubuzima nabayemo njye nigeze kuzajya nikorera ibisheke nkajya nyabarongo nkazana ibisheke ndi umwana muto cyane nari muto ngacuruza ibishimbo ndi umwana muto cyane najyaga mu ibarizo nkazana inkwi mu mugoroba rimwe na rimwe nkikubita hasi ndi kumanuka umusozi ubuzima bubi ibyo rero njya mpora mbwira umutima wanjye ngo umutima ntukibagiwe n'umunsi n'umwe ntukibagiwe numara kurya ukanywa ukambara ngo wibagirwe aho Imana yagukuye mpita mbona uko Imana igenda ikora ibintu buri munsi njya ngenda nsubiza njya numva mbese ariko ndushaho gusubira aho navuye nkumva nakwifata nk'ishusho yaho nahoze kugira ngo ntazagaragara wenda araho Dawidi yavuze neza arasenga mu migani aravuga ngo Salomo yavuze aravuga ngo ntuzampubukire buzatuma nkwibagirwa ntuzampa ubukene buzatuma nsabiriza gatukisha izina ryawe ni ukuvuga ngo nange isengesho ryanjye naho njya mbwira Imana nubona ngiye kugira ubukire ushaka kubona undi muntu ntacyo avuze uzabugabanye kandi ntuzampa ubukene buzatuma mbwira umuntu ngo wampaye n'iryo sengesho nasenze kuva ntangiye kubona ibyo kurya n'ibyo kunywa byasenga iryo sengesho rero nta kindi kidufasha ni ukwibuka ko aho ugeze hose hari uwahakugejeje ariyo Mana ibyo ufite byose byavuye mu biganza byayo ubuse twakwiratiye n'ubu buzima n'uko ndi kuvuga nibyo kuko ibishatse yaguhindura umusazi yaguhindura kagoryi yaguhindura gake na ibishaka ariko iyo tugeze ku rwego runaka tuba twumva ko ari ubuntu si ukuvuga ngo umuntu ababwiriza kurusha abandi bantu hari abantu benshi kandi nabo barabikora nyine mu bundi buryo si ukuvuga ngo niba ngo nagaragaye ngo ni njyewe ngo ufite oya n'ubuntu gusa bw'icyo Kristo abashatse kukunyuzamo
ku nyungu z'Imana si inyungu zanjye njyewe nshishijwe bugufi ndi muto cyane buse navuga ngo nge ntaho ngeze ndi hasi murakoze nyuma yo kubaka urugo ego hari situation yigeze igukubita ijanye n'ubushobozi ndavuga ubushobozi bw'amafaranga n'ibindi wigezwa mu buzima bukakaye bwa ndi bushaririye wenda ubu nyine abakuzi ndavuga ngo nyamure ne bazabyita neza bakavuga ngo utuntu twaraje mbe utuntu tutaraza ibyo bitaramera neza ubuzima butarahinduka kuri wowe wigeze ugira iyo situation kuba igucallenging wayitwayemo gute wabikemuye gute murakoze cyane byabayeho nyitangira kubaka urugo nge nabanye n'umugabo udafite akazi biratangaje muri Kigali kuvuga ngo ugiye kwa nyoko ubukwe na so ubukwe biratangaje ngewe narashatswe kubera ko umugabo atarafite akazi njya kwa data ubukwe mva muri Kigali njya kuba ibyumba mu mbeho nyinshi kuva mu mujyu kajya mu cyaro kubera urukundo nyine ariko hari ikintu cyo njya nibuka gusa Imana yaramfashije impa ababyeyi bashobora kundera neza muri ya situation itameze neza nagize ababyeyi banjye bankunda pe basa nk'abanyoroheje sinatekereza bya bintu cyane by'ubukene cyane no kubabara n'ibiki hanyuma iyo situation nayimaze amezi hafi atatu kuko nayigezemo mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu ariko urumva tubana n'ababyeyi badukorera ikintu cyose ibintu byose mbese byangombwa ari bo babikora muri ayo mezi atatu nibwo twimutse n'umutware tujya za Kigali Imana iduha ubuzima ariko muri ayo mezi ntacyo nicuza kuko nagiraga Imana nkayibwira ngo Mana mfite ibyiringiro kuzankura muri ubuzima sinjya numva ko nigeze numva ari ubuzima bwatuma ndara ntongana n'umugabo oya numvaga ko Imana izangirira neza kuko iryo sezerano ryo nari ndifite ko sindaba umukire nzaba umukire murakoze nizihe nama wagira abakundana batekereza kurushinga ariko batazi neza niba biteguye gufata izo nshingano murakoze cyane iki kintu ni cyiza cyane reka mbabwire ngo iyo wasenze Imana ugasaba Imana urugo wifuza njya nibuka rige najyaga njya prayer mountain kandi ku mugabo nkunda nkunda umugabo umeze gutya nkunda umugabo umeze gutya nkunda najyaga mbwira Imana ngo ntukampa umugabo nzajya njya no gufata igikombe ngo numve mfite ubwoba uzampa umugabo mbese uri mbese usabana n'abantu ibintu nanditse byose najyaga ndo nkavuga ngo uko azajya yogosha uko nukuri arabizi n'abantu benshi wenda nagiye mbisangiza njya mbwa no kogosha nzagira umugabo ujya wogosha gutya nzagira umugabo umeze gutya uko nabisabye ni ku Imana yabimpaye mu kujya rero kumuhitamo ntabwo navuze ngo iyi ni Imana gusa nahise numva ko ari we mu mutima mpita numva ko ari we numva gwa rufunguzo koko ndarujugunye ku buryo hagize undi muhungu rutoragura ngo ntiyakingura nahise numva mbanyurugi numva nyine muri njye niwe numva ndanyuswe rero ku bantu bateganya kubaka urugo hari ibintu byinshi tugenda duhura nabyo bigenda biduhindagura umuntu akaza akavuga ngo uyu muhungu mwe buri utarakunda niyo mpamvu urukundo rurarusha rumeze nk'urupfu imbaraga z'urupfu zirangana n'iz'urukundo iyo wakunze habe nubwo hazi imisozi habe nubwo hazi ibiki ntabwo byashobora kukubuza icyo kintu cya mbere hagomba kubaho urukundo reka ngaruke kuri iki kintu ubu hasiga akunda kubaho urukundo wenda umuntu agakunda umukobwa ufite amafaranga agakunda wenda umukobwa bitewe n'uko ari hanze yego gushaka kumukunda ari urukundo ruvuye ku Mana pe ariko ugasanga umuntu afite target iyo kusingira kiriya kintu afite ariko mu byukuri ntiyakunze umuntu urwo rukundo rujya rushira ariko iyo wakunze iryo ni ihame ryo kugira ngo uzagire umuryango mwiza ikindi kandi niba utegura kubaka urugo cyangwa uteganya kugira ujye wumva ko umuryango ari uw'abantu hazaba inama y'abandi bantu ariko ujye wumva ko urugo rwawe mu gihe mvuye iwacu ngasanga umugabo cyangwa nawe akaba yavi iwacu tukagira ahantu duhurira ujye uhita wumva ko ari ibyawe bikureba niba bigusaba kurara amajoro urara amajoro niba bigusaba guhaguruka ngo uhinge uhinge niba bigusaba kuko tuba turi gutegura ahantu abana bazahitira kandi heza rero byapfa byagenda neza njya nibuka ijambo mugabo njye yasubije papa watubwiye ati se muragenda gute Kigali mutarabona akazi keza uyu mwana w'abandi agiye kumusubiza amubwira ati papa narashatsega nibiba byiza n'umugore wanjye nibiba bibi n'umugore wanjye urumva rero iyo uhagurutse uvuga ngo hari ababyeyi benshi sigaye numva bavuga ngo mwana wa ngo nibi nakunanira uzogaruke ngo dufite amafaranga tayari uba wishe umwana ariko umwana ajya ahaguruka avuge ngo ngiye mu rugo kuko urugo buriye ubugiye
mu ntambara turwana na Satani buriya Satani yanga urugo Satani ajya yanga ko abantu baseka Satani yanga amahoro Satani yanga gutuza kuko bibiri ivuga ngo babi iyo muri kumwe n'umugabo mbese hari amahoro mama mususurikiwe mama mumeze neza icyo kintu rero Satani akagihiga rero kugira ngo ugishobore ugomba kugenda wumva ko wiyemeshe kugiye kubaka ikindi ukumva ko uzabana n'Imana mu bizajya bikunanira mu bizajya bikugora dufite Imana uje uyisunga uyibaze kuko ijambo ryayo rivuga mu Bafilipi 4:6 unti tukagira icyo twiganyira ahubwo ibyo dushaka bimenwe nayo tubisabira tubyingingira kandi dushima ibyo dusaba cyose nicyo twifuza mu rugo Imana izajya ikidukorera murakoze murakoze cyane tubwiye makuru meza kandi ndizera ko abadukurikiye bari gufashwa kandi ibi bintu bibubaka nk'umupasiteri ni gute ushishikariza abashakanye gushira imbere gukura ko mu mwuka hamwe n'urugendo rwo kwizera basangiye aho muri societe turimo cyangwa se dutuye mu uyu munsi ibintu by'umwuka by'Imana bidahabwa agaciro bihabwa intebe y'inyuma ni gute ubigisha no kubakangurira kugira ngo tugaruke muri izo nzira reka mbabwire kuri iki kintu kuko ni cyiza mu byukuri hari ijambo maze iminsi ntekereza rivuga ngo ukufata umwanya uko urugo rwawe rufata umwanya runezeza Imana ni ko Imana nayo ifata umwanya munini inezeza urugo rwawe ni ukuvuga ngo umuryango utubakiye ku Mana usosiyete itari guhirimbana ngo ivuge ngo Mana ni gute umugabo wanjye twamenye Imana ni gute abana banjye maze iminsi mbwiriza kano hari abantu benshi bagiye bakambaza byaba bibabaje kuba ufata amafaranga ukumva ko abana baziga neza ukumva ko bajya mu Cambridge ukumva ko bajya mu bigo bikomeye ukumva ko mwaba abantu bari high level gusa ukajya wibagirwa kubatoza ikintu cy'ubugingo buhora kiteka ubuzima bazaba miteka kuko amashuri ni meza pe kuyigisha abana bacu tugomba kubigisha kwigira no kwikora no kugira gute urugo rwacu rugomba kuba urugo rwiza ruhaguze ariko tujye twibuka ko isoko y'ibintu byose ari Imana kandi ikindi twibuke kwaho turi kujya erega ubuzima n'ubwigiye gito tujye twibuka ku bundi buzima turi kuganamo bwiteka ari bwo bukomeye hicaza umugabo n'umugore umugabo akanyicaza umugore akanyicaza abana tukabicaza tukabwira ngo nubwo turi mwisi reka nkubwire ikintu tujya tumenyereza abana bacu ubu ngubu n'abana amaze kugera ku myaka bamwe 17 10 tujya twicara munsi umwe tugakora nk'ikiganiro twese munzu tukababwira mutubwira ukuntu mwakwifatanye na papa twapfuye hari ababyeyi benshi batabibaza abana tukababwira none nge na papa mwumvishe tugiye mu kazi dupfiriye mu nzira mu modoka ese mwakwifata gute umwagahuruka ati ngiye nagira gucya abana nabajyana kwa sokuru ndati nahaguruka nkagira gute tuba tujya gusa ngo tubategure kuko ntituzi ibihuko bihinduka tugatangira rero kubabwira uko umuntu yifata atari kumwe n'umubyeyi aho bakurera uje ububaha aho bagufasha uje bagira gute niba ari we mukuru usigaye mu rugo uje ufata abana nkuko ubona tugira gucya ibintu byose ugatangira ukigisha abandi ni kandi kindi nubwo nge na mama napfa nubwo nge na papa twapfa mujye mwibuka ko mugira papa mukuru ntubu hejuru ya papa harundi hejuru ya mama harundi twese bana banje tujye tureba umuntu mukuru ari mwe mwagiye ku mashuri ari twe turi mungu twese ubu ngubu naya amafaranga mubona ya minerivale si twe tujye tuyabaha abayavuye iriye habigira tugenda nk'umu mwivuga butumwa ntimonye ko tugiye mwivuga butumwa tugiye gukorera Imana waba wazanye umusaruro runaka ukavuga ati ibi bintu bivuye mu gukorera Imana kuburyo utabumvisha ko ari wowe ufite imbaraga kuri bo kuburyo utabumvisha ko ari wowe buzima bwabo kuko turaba igihe gito dushobora gufa ariko kandi tujye twumva ko abana mu gihe tudahari bashobora gusigara na ya Mana wabatoje ya Mana wabarereshesha murakoze ubona urusengero cyangwa sitorero ryo mu rugo yego rigira impact ingana gute mu buzima bw'umuntu mu buzima bw'itorero muri rusange rurayigira ku rwego go hejuru reka mvuge nkanje mushumba ku giti cy'itorero tubanze duhere mu itorero iyo ufite abakristo bafite imijyango mibi n'umusaruro w'itorero atakara haba mu buryo donke iyo umuntu adafite amahoro ntabwo abatuje no mwitorero ubona adatuje ubona atari mu bihe byo kuvuga ngo agume hamwe uhora ubona hindagurika pe arahinduka mu bintu bimwe na bimwe ugasanga ni wa muntu uhora akomeretsa abandi bantu ahora abwira abandi bantu nabi ntazi kubana n'abantu kubera ko afite ibintu inyuma biri kumukurura bimubangamiye
byangiza umuryango itorero ry'Imana ku rwego rwo hejuru iyo abantu batazima iyo abantu bafitanye ibibazo batahere mu muryango rero iyo abantu bafite umuryango mwiza tuvuge we n'umugabo muratera namukaganira n'abana ku ijambo ry'Imana aba bantu ni abantu babaje basa nk'abayunguruye n'ukuri neza ku buryo iyo bageze mu itorero n'ubundi ubona stile wa muryango ufatikanyije ukabona abana bamwe n'abaririmbyi ukabona se ari gukora iki ukabona nyina ari gukora ukabona n'abantu bahagurutse bafite ariko iyo hari ibintu bitumvikana umwana arashandabutse nyina arashandabutse papa warashandabutse abo bantu kubafatisha none se niba mu nzu umwicara ntimunavugana ati ku cyumweru tuzaterana twabonye amafaranga nacyo turatanga icya 10 dutanga amashimwe ugasanga umwe mbese umwe buri muntu wese arakora uko yumva ariko iyo umujyango uri hamwe mu byukuri nk'itorero bigira umusaruro ukomeye habe n'abana bafite ibyo bibazo akenshi kubera nkatwe bashumba hagiye ubona umuntu umwana yigumuye ukabona ntameze neza wamuhamagara ati iwacu bafite amastresse ntago bimeze neza mu byukuri iyo umujyango ari mwiza n'itorero ribagisa ariko kandi tutirengagije nabo ngabo iyo baje bameze gutyo itorero cyo rishinzwe no kugira ngo rigerageze kubaganiza mu ijambo ry'Imana bazavema abantu bazima. Murakoze. Ikibazo cy'anyuma ngiye kukigaruka kuva ku muryango gato, nje ku muryango mugari w'abakristo cyangwa se itorero. Mu matorero yacu ubu nyine y'abanyamwuka. Yego. Ese umwuka urimo muri iki gihe ubona gute? Murakoze cyane, icyo ni ikibazo cyiza. Ubundi icyo bita kuba umukristo no kwiga ukigishwa n'ijambo ry'Imana hari ubugi ijambo ry'Imana rivuga hejuru ikintu kitwa imibanire imibanire yawe mu rugo imibanire y'abavandimwe imibanire y'abantu mwitorera uko bagomba kubana imibanire yo kuba ukuntu wabera igihugu kuko bibiri dutegeka gutanga umusoro intubizi ko ariko bivuze muri bibiliya itwemeza ko tugomba gusora ibyo byose bibiliya irabifite bibiliya ifite ukuntu ibwira abasoresha nabo kudakabya ngo bace abantu ibitangana nibyo bagize itegeka n'abasirikari byinshi byose biruzuye rero mu buzima bwa gikristo umukristo wese agomba kuvuga ngo se bibiliya ivuga gute hejuru y'umuryango bibiliya ivuga hejuru gute y'umuryango mugari kuko reka nkubwire uyu munsi hari ukuntu abantu bafata ibintu by'umwuka bakabifata nyine nk'uko bibarimo ariko mu by'ukuri umwuka duha kubana n'abantu ukuntu tugomba kubana nabo akaduha ukuntu tugomba kubana n'itorero akaduha kuba umwuka aratwigisha kuko niba birivuga ngo niba bishoboka mu rwanyu ruhande mubane n'abantu bose amahoro kandi uzi ukuntu hano hanze bimeze abantu ngo ntibagisuhuzanye abantu ngo ntibagisangire abantu ngo ntibakireberana urabizi kwa hanze ariko bimeze ariko ijambo ry'Imana ritwigisha ko tugomba kubana n'abantu bose amahoro tukagira umwete wo kwezwa kandi biri kavuga muri Zaburi ngo dorere ni byiza n'iby'igukundiro ko abavandimwe batura n'abahuje bishobora kuba ari abavandimwe bo muri Kristo ariko kandi n'umuryango buri ugomba kubuhuje kuko ubumwe ni imbaraga niyo mpamvu usanga abantu benshi ubu ngubu kubera kudahuza ugasanga nta mbaraga bafite ugasanga hari ijambo ry'Imana ryari rivuga ngo umuntu ufite abana benshi ngo bamugose ku meza ngo bajya bivuganira abanzi mu marembo ni ukuvuga ngo iyo ufite abantu muhuje habe n'umwanzi uguteye baragufasha akakubwira none iyo mudahuje babantu bakabwira babanza ati mu mwice turamuranga hari ijambo Samson yigeze kubwira bene wabo ati niba rimwe muje kumfata sinza ariko niba ari abafilisiti mumbwire nsohoke kuko imbaraga buriya ziba muri bene wacu batwegereye iyo bakwegereye rero ntimubane neza ntimukorane neza ntimusabane aho hantu haba harimo ikintu kugira ngo uzabashe gutsinda urwo rugamba rukomeye ariko ibyiza Imana idufashije yaduha guhuza nk'umuryango kugira ngo tugire imbaraga zihaguruka zikaba zanesha Satani mu itorero harimo ibintu byinshi ubona nk'akajagari ubu nyine muri iki gihe yego ubibona gute harimo kubahukana mu rusengero materaniro hagati harimo kuvuguruzanya harimo gukoreramo ibintu bimwe na bimwe bitemewe bikurikije amahame ya Bibiliya yego byo mubivugaho iki nk'abashumba murakoze cyane impamvu itorero ushobora kugira akaduruvanganyo cyangwa n'ukundi kuntu icyambere buriya Satani nawe arakora hari ukuntu atera itorero nyine ashaka kuryangiza ariko birivuga ngo hanyamara bera bahora bari maso babwira umwami ngo arirengere ikindi cya kabiri nshobora kuvuga
hari ukuntu abashumba twirengagiza inshingano yo kurera abana dufite abakristo dufite umukristo akaba yahaguruka agakora ikintu wewe nk'umushumba ntumurere ngo umwigishe ngo nkuko ko kuko no mu rugo turarira ukabwira umwana ngo iyo haje abantu bakuru umuntu yifata gutya iyo haje baremereye ubatwara gutya iyo ubonye abana batishoboye uje ubakunda uce bugufu bagire gutya uko niko byakagombye kumera no mwitorero ugafata abantu uyoboye ukabwira ngo itorero bimera gutya umwana avuga gutya akagarukira umukuru awugira gutya akagira gutya noneho ukigisha n'abakristo ubujyo bagomba kubaha abashumba hari ukuntu usanga ubu ngubu hari ibintu by'amakimbirano ukabona abashumba ntibumva abakristo kumva n'abakristo nabo ntibumva abashumba ariko buri haba habaye mu buryo umushumba agomba kumenya inshingano ze sokurira naba abakristo nabo bakamenya ko ntacyo bakora batabashije kugisha inama umushumba rero iyo hatabaye gukomunikana muri ubwo buryo kuko no mu rugo iyo hatabaye communication mwanya washize twari kubivuga mu byukuri umuntu wese akora uko ashaka iyo umukristo adakomunika umushumba ni ikibazo n'umushumba adakomunitsa abakristo ni ikibazo reka mvuge muri aka kantu nk'ubu naje hano Kenya nge nahagaze mu itorero mbasezera ko ngiye mwivuga butumwa ba Kristo bene data bana banje harimo bamwe batoya mu byukuri muzansengere none ubu nakira message pasa turi kumwe nawe humura imana iri kumwe nawe urumva urugero ubuhayo nk'abana noneho nabiyo bagiye kugenda rero bakambira ati mushumba tugiye kujya hano nanjye mfata umwanya nkabasengera ni kimwe rero niyo bahawe message wenda imana ibahaye message imana ibategetse ikintu bagomba kuza tukabiganira kuko hari ibintu byinshi bibiliya bashaka gukubita hari ibintu byinshi bashaka kuvugira mu bantu bikaba byasenya no twirengagije tuvuze cyakintu cy'ubwenge wenda nje iyo babinza ndende kamushumba hari ibyo mbona bambwira nkavuga ngo okay ibi nibyo gutangamo message mbwirije ijambo ry'Imana kuko nasanze wenda harimo ikintu cyo kubana n'abantu bose amahoro nkareba ibipande byose bijyanye no kubana n'amahoro cyangwa hakaba message aje umuntu kugitiki okay iyi message niyo guhereza uyu muntu kugitiki okay none akaba n'indi message ishobora kuba ari y'abantu bakomeye ijyanwa mu bundi buryo nyine bwaganiriweho ariko rero nta makimbirane yaba habaye communication nziza murakose kora ku kintu kimwe kijanye n'impano cane cane impano z'ubuhanuzi impano z'indimi buryo zikoreshwa mu materaniro n'abantu wabikomojeho buke munyigisho numvise wagiye uvuga bikoreho bukeye kuko muri iki gihe zirisa n'iziyo by'abantu zigakoreshwa mu buryo butaribwo murakoze cyane narabivuze sintinda cyane bibiri givuga ngo hari impano z'uburyo bwinshi ngo ari kumwuka numwe kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ngo ari kumwuka umwe ari kumwuka numwe impano zaratanzwe pe hari zahawe abahanuzi hari zahawe kuvuga ku ndimi hari zahawe gusengera abarwayi hari zahawe kumenya kugira gute uzubwenge iziki izo kubwiriza izo kwigisha izo kugira gute ni kwa kundi twagarutse turavuga ngo umuhanuzi ashobora kubona ikintu cyose we ntiyakwereka ibintu byose nagace ashobora kureba Imana ikamwereka wenda mwisi ibintu birimo biri gukoregwamo harimo abarozi harimo abapfumu harimo abasambanyi harimo harimo none iki ubwenge bugufasha niba Imana yagutumyika kugira ngo wa murozi ugende umubwire go wenyine ku giti cye ugende umubwire ngo Imana yambwiye ngo uri umurozi ariko reka ngaruke muri iki kintu kiri mu kuhaba Imana ntiyakubwiye ngo uyu muntu umubwire ngo ni kanaka umuroga ukaza ukamubwira ngo kanaka arakuroga hagataho urumva uzazana bimeze gute utanga message kuvuga ngo wenda Imana ikweretse yegushaka no kumukwereka ko ari kuguruga byashoboka ariko wewe nk'umuntu ukoreshwa n'ubwenge ya mpana ikoreshwamo ikajyanwamo n'ubwenge kuko rero bavuga ngo byose ngomba kubikora ariko nkabikora n'ubwenge niba ndirimba ndirimba n'ubwenge ufata ya message wenda Imana yakubwiye ngo agiye kugwara none mubwira senge ukambwira ati Imana yambwiye ngo ugiye kurwara iyi ndwara nudasenga bizagenda nabisenga ariko si ngombwa ngo nkubwire ngo warwaye ngo n'uyu muntu uri kugukorera gutyo tayari uba wasenye ubwenge ni ingenzi burakenewe n'abakozi b'Imana bamwebwe abantu bari muri mu rwego rwo gutumirwa uze gusoza ari cukora hari kuhere kuri aba bahanuzi bashiraho nizo kriteria nk'abapasiteri wenda kigarukeho nakibajije haruguru cyo guca bugufi nuko kubwo umwanya turi guhushagura ariko kivuga ngo
mbanje kuvuga ngo njewe nsinza ndara mu rugo rw'umuntu ndara muri hotel sinza ndya ibirayi sinza ndiki n'inyama z'inkoko gusa bigenda gutya bigenda gutya bigenda bite kugira ngo murakoze cyane ntabwo twabyinjiramo cyane kubera nyine mwa abantu baba bafite umwanya muto ariko reka mbiterure muri ubu buryo nabwo bashobora kuba koko umuntu afite ibintu atemerewe tuvuge wenda muganga hari byo yamubujije ashobora kurya inyama z'inka zikamutera ibibazo ashobora kurya imboga zirimo amavuta iyo umuntu ravuze ati ngiyewe ninza njya ngiye indyo ndara muri Serena gusa ndara muri Serena biterwa n'uburyo bwese ibyo byo kubyinjiramo simbyinjiramo kuko umuntu weye nyine ashobora kuba wenda Imana aramubwiye ngo ari huzajya urara reka tubivuge gutyo ariko ngiyewe ntirambira ngo nzarare muri hotel nubwo wandaza muri studio nkaryama kuri itapi nta kibazo ariko simvuga hejuru y'ibyo ngibyo ngo abasaba amatika ashobora kuba ntayafite ashobora kuba nta bushobozi afite wenda yifuje kuza gukora iyo gahunda Imana yamutegetse ariko nta buryo sinzi mu by'ukuri uko babivuga ariko muri njyewe uko ntekereza biri givuga ngo impano y'Imana ntigugwa ifeza nta kiguzi wa cyatangwa kugira ngo ube wasengera umuntu ntacyo ariko kandi bibiri twobrija ko umuhanuzi ugomba kugira icyo ukora rega natwe mugomba kutugabura tukabanza tugahaga kugira ngo tubakorere message neza kuko byose birafashanya mu byukuri hari ukuntu usanga abakristo nabo batega imitego hata abantu bigiza inda ndende bigiza iki ukamenya mu byukuri ntitubizi ko bihari ne satani ishobora gukoresha icyo kintu ishaka kubasebya abo nabo bashaka kuba bagikora wenda bitewe n'akantu satani yabo nta wamenya njyewe ntacyo nabivuga kuko wenda byabaye ku muntu akaba yabinsaba ku rusengero iwacu reka mbabwire ikintu kigeze kuba baririmbye ubu ngubu kubahagurutse basigaye kwa kifaranga ariko nshobora kuvuga nta baririmbyi barakabije ariko nabwo wareba amafaranga bakoresha mu ma studio ibintu byose ni amafaranga ukoresha kuvuga rero ngo uyu munsi arakubwira ati twebwe kugira ngo tuze bizadufasha ubutaha gusohora indirimbo 50 turashaka kuduwaye mu byukuri ari umurimo w'Imana wayateruka yaba ukayatanga kugira ngo nabo bibafashe nawe bigufashe hako ntibivuze ngo wenda vukubwire ngo kujyanze mwivuga butumwa ngo manze mushyira byabyabaye ibindi bindi murakoze cyane reka tubashimire mwe bw'umwarimu dukurikiye yego tugize ikiganiro kigufi ariko ciza baravuga ngo akaryoshe ntigahora mwitama aka kari gato ariko ari akanofore reka kagusunike kabwiraho kakugeza kuri bya biti birebire ya migani yacu kugira ngo kakomeze kudufasha turashimira umushumba wemeye kuduha umwanya mu byukuri nabivuze ko yicisha bugufi wendo wabyumvise iwe kuri kamera nti wobyumva ariko ari hambo bihagije rwose kugira ngo kurikije uko namubonye ni umuntu ayo mahoteli toye tuvuga ntaca mubwiye ntabwo afite bya byubahiro byo kumva ngo ntiba muramutsa ahubwo aravuga se ko protocol iravuza abantu kuza kundamutsa gute ni ibintu byankozeho kubera ko abashumba benshi bunyine turabibona hirya no hino ubwo kuri turagushimira kubwo umwanya wawe kubwo ubwitange kubwo umuhamagaro kubwo kumva ko hari ico wasiga gifashe benshi kubera ko twenyine twobigabana turi bake ariko hadukurikiwe n'abantu benshi dukurikiwe n'abingeri zitandukanye abana bagabo abagore turabashimira rero tunabasaba kugira ngo ukore subscribe nimba utarayikora kugira ngo nubutaha nabandi nibindi nkibi tibikagucike ndabizi neza nimba ubashe kugera nuko wabikunze tucikwe rero utabaye umunyamuryango nawe utirubuye kugira ngo tukwakire turagushimiye cyane Imana ibahe imigisha ijambo rya nyuma wabwira abadukurikiye udusezera kugira ngo murakoze cyane Imana ibahe umugisha nishimiye kubana namwe hano hantu ndashimira cyane ababene data bagerageza gushakisha aya makuru naranababwiye ndababwira ngo iki kintu ni Imana yakibahaye hari ukuntu abantu bajya kuvuga abanyamakuru bakabavuga ukuntu bishakiye ariko mu by'ukuri Imana ibaho umugisha ibintu mwaguye byo gukomeza kumva mwafata ivuga butumwa mwafata ibi biganiro byo kugira ngo abantu bamenye Imana bakomeze byaguke ku isi Imana ibaho umugisha ikindi abantu badukurikiye tujye twibuka ko tuzajya mu ijuru iryo jambo sinjya ngibagirwa uko dukora imirimo ya buri munsi uko twubaka ingo uko turera abana uko tubana n'abagabo tujye tumenya ko hari uwadutumye mu isi turi abambasaderi bagomba guhagararira Imana haba mu ngo zacu ujye urukorera nkaho uzaruhemberwa haba muri sosiyete turimo uyikorere nk'umuntu Imana izagushimira ko wabanye n'abandi amahoro haba mu gihugu Imana igushimira ko wabanye n'igihugu amahoro haba mu buzima bwose icyo dukora cyose tujye tugikora ku bwa Kristo Imana ibahe umugisha Yesu abagirire neza.